Safi, biravugwa ko Nizo hari amafaranga ari kukwishyuza, nibyo cyangwa si byo? Ubwo nzamwishyura. Gusa nanjye nyine birancanga, kandi ufite amafaranga, ndabizi ko ufite amafaranga. Gusa Nizo, gira icyo ubwira abantu kwera ikintu mwamupfa na Safi, kimubwira aka kanya. Ndakora narasa nawe ushuka impundu, uhora untega iminsi, aho nyuze umvuga byinshi, umvuga byinshi. Safi, nibyo koko ujya umuvuga nabi? Muvuga kenshi mu mazina, rimwe na rimwe bakanseka, bakambuza ngo ndakabya narapanjitse. Ariko se Safi, nawe iryo vuze ivuze ryawe, mwishyure rero, dore akeneye amafaranga ye. Ubuzima ntibworoshye. Niba ubuzima butoroshye se, urara he? Gendara mu mbeho kugira ngo mbeho, oh. Safi, uri umwana mubi, kandi si ubwa mbere, kuko ujya kuva muri Urban Boys nabwo wababwiye amagambo mabi. Warya wababwiye ngo iki? Umwijima uzaza, amapfana yazatera, indi minsi itahe niyo ndahiro ndarahiye ni ukuri. Ibaze kweri, Nizo, uyu muntu kweri nta kintu wamwibutsa? Uka njye nawe duhura bwa mbere, utarananira, utari wahinduka, utari wayoba. Safi, ubu ibyo Nizo ari kuvuga urumva ari kubeshya? Ntimwavanye i Butare? Twavanye i Butare tugera ni Kigali, nkujyana na Serena, none reba ibyo unyituye. Oya, ntukabeshye. Serena se mwagiyemo iya hehe, ko mwari abakene icyo gihe? Nizo, ubu kweri ibi nta kintu bikwibutsa? Ibyo bikanyibutsa tukiva mu cyaro, ntiwari uzi ko bambara iyo myambaro wiyambika, twajura igikara, sinamenye inzobe yawe aho wayishishuye. Oya, nawe Nizo urarengereye. Safi se ni igikara? Hata Safi, uri igikara? Hoya, sindi umukara, hoya, yewe sindi n'umweru. None se aravuga ibiki? Njye niyo mpamvu nyise ndakarata. Safi, igendere. Genda ntiwibuka.